iyo rero wageze aho ngaho ugatwara kwizera nk'ingabo satani arakubwira ati nzari zakwicuka ngira ngo ya handitswe ngo nari muto none ndashaje sindabona umukiranutsi aretswe sindabona n'umwana wasabiriza ibyo kurya satani akaza akavuga ati ibyo ari byo byose abantu baraguhitana kambwira ngo erega satani ndashaka kukubwira ngo iyo ndi kumwe n'Imana yanjye niyo nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya kuko inkoni ye n'inshyimbuye biranshyigikiye urumva iteka ryose uko kwizera kugaburiwe n'ijambo ry'Imana kuduteramo ibyiringiro bitadukoze isoni Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire inshuti bakunzi bacu bakunzi ba hembura TV reka twongere tubasuhuze njye ubasuhuza ni Jeremy haguma kubaho nkuko mubibona uyu munsi ntabwo ndi ngenyine ndi kumwe n'umutumirwa wacu ariwe mushumba wacu dukunda turi benshi Uyu munsi tugiye kuganira kuri topic ivuga ngo peace of mind in a stressful world. Amahoro mu mutima muri isi yuzuyemo ibintu byinshi bidutera stress. Pastor wacu twamutumiye kugira ngo adufashe kumva ino topic. Hari ibibazo byinshi nibazaho nawe ushobora kwibazaho. Ushobora kwibaza ngo se ubundi amahoro mu mutima ni iki? Ese ubundi ni gute umuntu ashobora kubona amahoro mu mutima muri isi yuzuye ibintu byinshi biduhangayikishije? Harimo covid harimo indwara zitandukanye ni byinshi nawe ushobora kuvuga nibindi pasteri wacu tubahaye ikaze murakoze abantu beje baravuga ngo umushumba wacu ntabwo ariko nitwa Rutayisire Antoine ndu umushumba ariko ntabwo ariryo zina ryanjye nyobora paruwase ya Remera yitorera anglikani ry'u Rwanda muri diyosezi ya Kigali wari nshuje n'abantu bo muri Hembura TV bose batwumva kandi bifuriza ikiganiro kiza tugiye gufatanya. Murakoze cyane. Warurimo gukora introduction ubundi nayo he makuru yandi wumva abantu bakumenyaho wenda. Gye rero buriya ibyo maze kubabwira birahagije kuko hari ubwo umuntu ngo afite ibintu yakwifuza ko abantu bamenya ubundi ubwo binkundiye nta muntu wamenya ibyanjye. Si ndi mu bantu bihisha bagira ariko ntarwo ndi abantu bakunda kwiyamamaza ngo umenyekane ngire gute wenda icyo umbwiye uti ni iki wifuza ko abantu bakumenyaho kindi umugabo ndubatse mfite umugore n'abana n'abuzukuru ariko icyo nakwifuza ko abantu bamenyaho nina napfanjye mbibwira abantu uzavuge ngo hano hari umuntu wakundaga Yesu agakunda kumwamamaza uvuze icyo kintu nibuka hari ijambo wavuze ngo wifuza kusaza nk'umuneke nujya mbivuga kenshi kuko burya iteka ryose mu buzima bw'umuntu iyo ushaka gusaza neza cyangwa iyo ushaka kubaho neza gusaza byongera ngo birizane iyo ushaka kubaho neza ugomba kugira ikintu bita philosophy of life mbese amahame ugenderaho mu buzima bwawe kubura impamvu ubona abantu benshi babaho ubuzima bubi nta mahame y'ubuzima bagira aragenda niba abonye ibintu bigiye ibumoso akagiye ibumoso niba asanze ibintu bisakuza nawe akajyamo agasakuza niba mbese ugasanga iteka ryose ashaka ibyo yitendekaho kugira ngo ashobore kugenda ariko ufite amahame y'ubuzima ugira uko ugenda ukagira n'uko wifuza kurangiza ukavuga ngo umunsi narangije ubuzima bwanjye nuko nifuza kugenda nuko nifuza kumenyekana uyu niwo murage nshaka gusiga ako rero nyine gusaza nk'umuneke rwose biriya ujye ubona abantu benshi iyo basaza basaza basharira bagasaza baruhanya bagasaza biba no mu bintu njya nsenga Imana nkabwira ngo Mana uzambabarire umfite imyaka 63 ningera mu myaka 70 sinzarwaragure ngo ntangire guteza ibihombo kuko ubundi ubwo ndebe ubu ngubu nta fagitire y'ibitaro irenze 100,000 ngira ngo irangyaho rero njye mwiri Imana uko wampaye imbaraga nkiri muto uzambabarire no mu busaza bwanjye nzasaze nateje ibihombo icya kabiri uzi hari abahanuzi bajya baza kubwira ngo Imana igukije urupfu rwihuta yewe nyambwira Imana ahubwo giye igihe cyanjye cyo gupfa nikigera urupfu ntiruzangara guri nk'ubutsi nyamo uzampe mpfa urupfu rwihuta ku buryo kandi ntazava mu Rwanda
ariko ibyo ni ibitekerezo umuntu aba yivugira yego birumvikane ni ibyifuzo ibyo ni ibyifuzo ariko ibyo byo biri ni nyuma cyane ariko mu mibanire n'abantu mu mibereho nge nifuza nyine gusaza mereye neza abandi ntikakaje ngusanye umuntu ubone iyo umuntu ashaje cyane cyane yagize imana ugatangira kujya ku makamera yanyu nkuko agira wagahindura imvugo wagahindura ingendo wagakakara wamuhamagara ntakwitabe wamushaka ntumubone ukabona n'umuntu bese ugoye iyo nifuza gusaza ntagora wow icyo ariko icyo ni kifuzo cyanjye nibyo nibyo rero nise gusaza nk'umuneke aho gusaza nk'urwako kubyo byombi biva hamwe kimwe kivamo ikindi ariko buryo urwagwa rurasharira urwagwa rutangira ari agatobe ruryoshye rwamara iminsi rukagenda rusharira rukageza ahantu ruba side rwose kumva no kurumira ni ikibazo nibyo niyo contrast murakoze cyane reka twinjire muri topic yacu uyu munsi iyo umuntu avuze ngo peace of mind cyangwa se amahoro yo mu mutima ubundi nkamwe mwumva ari iki rero amahoro y'umutima ni jambo amahoro ubwaryo riragoye kurisingira kuko amahoro umuntu ashobora kuvuga ati igihugu gifite amahoro kuko nta ntambara ihari yego ariko ugasanga mu muntu yicaye kubwira ati ubugiye nabuze amahoro ari mu gihugu gifite amahoro ariko yabuze amahoro burera amahoro shalom muri bibiliya ijyana n'ibintu byinshi ubundi amahoro yuzuye njya nkunda kubibwira abantu amahoro yuzuye ajyana n'ibintu bigera nibura kuri bitanu kuba ubanye neza n'Imana mu yandi magambo kuba utari mu byaha ukabana neza n'Imana ukaba wumva n'Imana iguhamagaye wayitaba ntugire isoni icya kabiri kuba ufitanye amahoro n'abandi n'abagukikije akaba ntawe wahemukiye uretse ko bashobora kuguhemukira nabyo turaza kubigarukaho yego umuntu ashobora kumpemukira ariko ntibimbuza amahoro rwose nkabwo ntoke kuko amahoro nyamahoro atangira kuri kirya cy'ambere na heriyo nawo abantu bo ugize imana ntibaguhemukire ubwo nyina amahoro yawe ariyongera icya gatatu kugirana amahoro nawe ubwawe ukajya wumva ntacyo wishinja kumva umutima wawe utuje ugumye hamwe ndaza kongeraho nibindi yego kugira ngo ugire amahoro muri wowe hanyuma icyakane kubura ahantu hahesheje amahoro urabizi ushobora gutura ahantu ikaritsiye utuyemo buri joro bakaba biba icyo gihe niyo wagira gute niyo uryamye ugasinzira niyo ushyizeho n'ingufu uruvuga utuko biri mu gende koze bashobora gucukura inzu so no kugirana amahoro ushobora no gutura ahantu mu kabande hakaba hari imibu myinshi ushobora gutura ahantu wenda ahantu haba n'imitingito ni cyangwa munsi y'ikirungu gahoro wikanga yuko do kugirana amahoro nibigukikije naho gukikije noneho ikindi kizamo amahoro yego nuko uba ufite ibigukwiye ibiguhagije ufite ibyurya ufite ibyo wambara ufite aho utura nta nkeke y'imibereho ufite noneho icyanyuma kuba ufite ubuzima buzima donko nta ndwara ufite nta muze nta bumuga urumva ibyo bintu byose rero biriya byose iyo bikurikiranije nk'umukristo usanga amahoro yuzuye tuyabona muri Edeni burya muri Edeni hari amahoro yuzuye yego Adamu na Eva babanye bakundanye ngo bari bambaye ubusa ntibagire cyo bishisha nta rwikiye ko hagati y'umugabo n'umugore ibyo kurya Edeni yose yari jardin Imana yabwiye ati ibiti byose mujye mubirya hanyuma nta rupfu nta ndwara mbese biriya niyo sura y'amahoro yuzuye y'umuntu icyakora twongera kuyabona no mu byahishuwe mu gice cya 20 Imana yagarutse ituye hagati y'abantu ivuga ngo ubu nzahanagura amarira yose ngo kuniha ntikuzongera kubaho urupfu ntiruzaba rukiriho n'ibindi byose ngo nta n'ubuhemu buzahaba nta n'iki so ukongera ukabona ya mahoro yuzuye yego ubundi urebye neza iyo niyo sura y'amahoro yuzuye igisigaye rero ni ukuvuga ngo se aya mahoro yuzuye umuntu yagaruka mate ubundi agakiza ko ni iki bo agakiza ko karoroshye kugasobanura kuko kagirwa n'ibintu nibura bitatu cyangwa bine icya mbere agakiza no kumenya ko uri umunyabyaha iyo niyo ntambwe ya mbere ni nayo ituma abantu benshi burya batajya bakizwa kubanza ukamenya ko uri umunyabyaha ukamenya n'ingaruka z'ibyaha kubera ko bibiliya irakubwira ngo umuntu ukora ibyaha ubuzima bukora ibyaha buzapfa ahandi Imana ikavuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha ni ku Imana ivuga ahandi Imana ikavuga ngo abantu bagenda muri izi nzira ngo biremeye inzira zigoramye ngo bavuga amagambo y'ibinyoma
ngo buhurutaga ngo rugwa rutashobora kuvama imyenda ngo ngakaba ngo abagenda muri izo nzira ntibazamenya amahoro iyo umuntu abaho nk'umunyabyaha akabyemera ko batumva ubu buzima ndimo bw'ibyaha ntabwo bumpesha umutekano icyo giye amaze kubyemera akagira awareness akagira gukanguka akimenya nk'umunyabyaha noneho agahinduka agatera umugongo ubwo buzima bw'ibyaha agatumbira Imana icyo nicyo bita repentance mu kigiriki babyita metanoia babyita guhindukira ibyo giye mbishyira mu ntambwe imwe kubanza ukamenya ko ubuzima urimo kubujije amahoro yego wenda tuze kubyinjiramo no muri kirya cy'amahoro yego tubyinjiremo mbereke icyo bishaka kuvuga ugahindukirira Imana icyo giye uhindukirira Imana hazaho intambwe ya kabiri Imana ikagubwira ngo rero ibyaha byawe urabibabarirwa kubera ibyo Yesu yagukoreye ku musaraba ukamwakira nk'umucunguzi ukakira ibyo yagukoreye ku musaraba intambwe ya gatatu ikiri muri ibyo ngibyo ntabwo bigaruye none ukemera kumwumvira nk'umwami ntabwo ari umutima wawe gusa wa byose buryo umwami ntabwo ategeka ikintu kimwe buryo umwami atandukanye na perezida yego buryo perezida agengwa n'amategeko umwami aba ari itegeko ubwe uretse ko nyine uretse abami nk'aba b'ubwongereza n'abandi ariko urebye umwami wa kera umwami wa kera yabaga ari itegeko ubwe donc nta naza constitution zabagaho umwami yabaga ari constitution ku itegeko umwami yatangaga ryavuguruzwaga so bikubwira ngo rero kwemera Kristo nk'umwami wawe n'ukuvuga ngo nemeye ko ategeka byose by'ubuzima bwanjye ngiye kugenda uko avuga ibyo ashima mbikore ibyo agayambireke akaba umwami wawe noneho icyanyuma icyo ni nacyo kibyara intambwe ya kane ukabaho ubuzima buhindutse muri kwa kumvira Kristo bivuga ngo sinzasubira iyo navuye sinzasubira muri imwe nahozemo ngiye kubaho ubuzima buhindutse ako niko gakiza kuzuye agakiza k'idini akubwira ngo ugiye nsengera mu barokore agakiza k'idini akavuga ngo nsengera kwa kanaka agakiza k'idini akunga ko ntabwo aragakiza agakiza katazamo guhinduka k'ubuzima ngo bihindure imitekerereze yawe bihindure imyumvire yawe bihindure imivugire yawe bihindure imikorere yawe bihindure imibanire yawe n'abandi akosagakiza reka noneho dukomeze murakoze kudusobanurira turebe ni gute noneho se umuntu ashobora kubona ya mahoro yo mu mutima mahoro mu mutima ajyana n'akagakiza kuko buriya njya nkunda kubwira abantu umuntu udafite Imana umuntu uri kure y'Imana agira ubuzima bw'akajagari kubera iki kubera ko iyo udafite ikintu kindi kigukontrola hari nubwo umuntu akubwira ati jyewe ndikontrola nkamubwira ni fine kwikontrola ubwabyo ni ikibazo kuko iyo wikontrola uribabarira hari aho ugera wenda wari high principe ukavuga uti jyewe sinzasambana ariko ukagira ahantu mutima ugabwira ati ariko ibi ntacyo bitwaye ugasambana warangiza mutima wawe ukagucira urubanza ukabura amahoro ariko iyo ukontororwa n'Imana iyo ubuzima bwawe wahindukiye ukabugarurira Imana akaba ari ibukontorora icyo gihe hari byinshi udakora atari uko utashakaga kubikora ahubwo kubera ko Imana ikureba aha rero nicyo kintu cya mbere ushaka kugira amahoro nyamahoro banza wiyunge n'Imana kuko ikintu cya mbere kibuza abantu amahoro ni ibyaha kera aho twakuriye mu Mutara ari n'ubuswa twajyaga dukora n'uyo mbyutse nsanga twarabaswa twajyaga dushitura inka uburondwe yego iyi nka zifite uburondwe ikintu cya mbere kikubwira ko inka zawe zifite uburondwe ntizigira amahoro ninjoro ujya kumva inka zirimo zirakubita amatwi zirimo zirakubita nyamahembe kubera ko buri nka iragerageza gukora ahantu rurondwe rurimo kuyirya ariko ntihagire none ikagizunguza amahembe kumva inka ziracuranga amahembe ninjoro kamenya ngo izi nka zifite uburondwe twarangiza tukabushitura kandi tubutaho ziri bugaruke bukirirwaho ngaho zagaruka bukazisubiraho zanyereza nkavuga ni kuki tutajyaga dushitura uburondwe nibura ngo tubushyire mu kintu tubutwike abantu benshi rero nabo nuko bihana ibyaha bakabisubiramo kumwira si nta kintu bikumariye kuko bwa burundwe burongera bukujyeho bwongere bukurye ubundi ugomba kwihanira kureka bira hari ibintu njambwira abantu bavuga ni hari abantu uzuva bigisha ngo nubwirwa ntintungane bwira icumwe karindwi bavuga ibyo bintu babwira ni ibinyoma ntabwo intungane igiga igitumbirira gucumura mfite permis y'imodoka amaze imyaka 26 ntwari imodoka nigeze gukora accident rimwe umuntu angonze ariko ubundi sinjya ngonga ariko ntibikuramo ko nshobora gukora accident yego
rero bikubwira ngo no mu buzima bwa Gikristo ugomba kwigengesera ukagenda neza ku buryo udakora accident ariko accident yabaho niyo mpamvu Imana yateganije ikavuga ngo nukora accident ukagwa mu cyaha amaraso ya Yesu atwezaho ibyaha byose ariko ntabwo atubwira ngo genda wikorera ibyaha ngo amaraso ya Yesu arakwiza oya ntabwo ari byo nta muntu ugambirira gukora accident by the way burya niyo ugambiriye gukora accident iyo ubikoze wabigambiriye insurance ntiyishyura iyi bimenye rero nibyo amaraso ya Yesu arwana ubwira ngo ngiye ngo nzabikora nicuze nkavuga noya nta mahoro uzagira uri mu byaha kuko Imana inshuro zirenze eshatu muri Yesaya iravuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha ni ku Imana ivuga so amahoro rero yo mu mutima icya mbere abonerwa muri icyo kintu cyo kubanza kwiyunga n'Imana ariko muri topic watangiye muri no si noneho yamaganya muri no si y'amastress muri no si imihangayiko kugira ngo uzagiremo amahoro birinze kuba ufite agakiza birinze kuba ufite Imana kubera ko ugomba no guhindura imitekerereze yawe noneho ugashyira mu bikorwa kwizera kwawe urabizi hariya aho Paulo yandikiraga Efeso mu gice cya gatandatu arahubwira ngo mutware intwaro zose z'Imana ngo kugira ngo mushobore guhagarara mudatsinzwe mu gihe kibi so ibi ni ibintu bigera intwaro zigera kuri esheshatu umukristo wese agomba kwiga gutwara kugira ngo ushobore kugira amahoro icyambere arahubwira ngo mwambara agakiza kamere nk'ingofero bivuga ngo umutwe wawe ubutwikiriwe n'agakiza agakiza kakubwira ngo ubu noneho uri umwana w'Imana ubwo uri umwana w'Imana tekereza nk'umwana w'Imana agakiza agatwikira imitekerereze yawe ku buryo Satani nagutera akakubwira ati wowe urapfuye umubwira utoya simpfuye kuko mfite Imana nka data nakiri Yesu nk'umucunguzi n'umwami akababwira ngo noneho mwambare gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza ubundi igituza kiba mu mutima conscience niko abantu batekereza physical umutima uba hano ariko umutima bavuga w'umubiri si wo mutima buriya ariko reka dufate ko gukiranuka bikingira igituza bivuga ngo iyo ugenda ufite gukiranuka nta mutima ugucira urubanza ugenda niba ukora akazi kawe ukagakora neza ntuca umugore wawe inyuma nturimanganye nturiganye icyo gihe ugenda wemye niyo ibibazo bije wowe ntuhangayika bashobora kuvuga ati tuzaza gukora auditi kumva ufite amahoro kuko nta kizagufata yego bashobora kuvuga ati hano hari ibyaha byahakozwe barimo barakora nkete ukaza ugatanga ubuhamya ugavuga ati ibyo byaha rwose jyewe ndi umwere kuko urakiranuka wamaye gukiranuka sibyo noneho akavuga ngo mukenyeze ukuri mwambara ukuri nk'umukandara bivuga ngo ubundi umukandara niwe ufatisha ibintu byose ntiwambara ubusa ugendere mu kuri bivuga ngo va mu binyoma va mu manyanga va mu guhishahisha va mu kubundabunda uri muri yongerera amahirwe noneho agavuga ngo mukwete inkweto arizo butumwa bwiza niko kwiyongera ya mahoro y'umutima muri yashaka you know ntabwo abantu barabisobanukirwa iyo uri umuntu ubwira abandi inkuru nziza ukabereka uburyo babaho neza ukabereka uburyo hari ikintu bikongereraho muri ya confiance abantu bakugirira nawe wigirira ukaba umuntu uvuga ibyiza ntabwo abantu barabyumva neza ko biriya bintu bijyana n'ubuzima busanzwe bumva ko nyine kuvuga ubutumwa nshobora kuvuga ubutumwa ariko ntatuje ariko mbwira abandi ubutumwa nakubwiye nawe nange nagombye kubanza nkabwibwira niba nkubwira nti uwo muri Imana ubuzima bwacu bufite mu biganza nange nagombye kubanza nkabyibwira so nkatwara ubutumwa bwiza nk'inkweto mbese akaba ariyo bintera umwete hanyuma ikindi akavuga ngo mutware gukiranuka nk'ingabo nako kwizera kwizera biravuga ngo jyewe iyo Satani ambwiye ngo murapfuye murashize ndavuga ngo ya ngo umukiranutsi afite ingabo jyewe mfite ingabo inkingira mfite umwami wanjye ubuzima bwanjye ntabwo bugengwa na corona ubuzima bwanjye ntabwo bugengwa n'ibihe ubuzima bwanjye ntabwo bugengwa n'intambara mfite umwami ungenga kandi niyo napfa Paulo yabwiye Abefeso nako Abafilipi arabwira ngo ku bwanjye kubaho ni Kristo ngo no gupfa bya mbere inyungu iyo wageze aho ngaho bene uko kwizera nta gishobora kugutesha amahoro ujya ubona Petero hari igihe Herode yari yamurindishije ashyiraho abasirikare bane imbere ashyiraho abandi hagati ashyiraho bari 16 ndungu zari serikare z'abasirikare bane bane bagombaga kumurinda ngo atabacika ko bari bamubwiye atari kwa bantu bitondere bagira udukoryo twigeze kwafungira mu rusengero gukeye mu gitondo tubashatse turababura Herode ashyiraho abarinzi ariko baratubwira ngo marayika yaraje asanga Petero asinziriye usinzira ute buri buki ugapfa ariko agomba kuba yarasenze Imana ikavuga ati ibi bimparire amini control kwizera kwacu ni kwa kuvuga ngo
ibingibi reka mbihari imana nzi neza ku imana yanjye niyifite ubugingo bwanjye mu biganza byayo nta ushobora kubunyambura itabunyambuye cyo yuki ukaryama ugasinzira niho niho David yanditse aravuga ngo nzajya ndyama nsinzire niziguye kuko uwiteka ari umpamahoro wow so yuzi ku buzima bwawe wabuhaye Yesu n'umuntu ashobora kuza akagwira ati ndakwica kangura toya wikwibeshyera nibyo Yesu yabwiye Pilato burya Pilato yaramwaga ngo uziko mfite ubushobozi bwo kukwica cyangwa nkakurekura aravuga ati Pilato nta bushobozi mfiteho uretse ubwo uhabwa no hejuru iyo rero wageze aho ngaho ugatwara kwizera nk'ingabo Satani arakubwira ati nzari zakwica ukambwira ngo ya handitswe ngo nari muto none ndashaje sindabona umukiranutsi aretswe sindabona n'umwana wasabiriza ibyo kurya Satani akaza akavuga ati ibyo ari byo byose abantu baraguhitana ukambwira ngo erega Satani ndashaka kukubwira ngo iyo ndi kumwe n'Imana yanjye niyo nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya kuko inkoni ye n'inshyimbuye biranshyigikiye urumva iteka ryose uko kwizera kugaburiwe n'ijambo ry'Imana kuduteramo ibyiringiro bitadukoze isoni kukazana na ya mahoro noneho ya mahoro yawe ava muri ibyo ngibyo iyo uteranije ibyo byose ugateranya kumenya uriwe muri Yesu Kristo ukavuga ngo muri Kristo agakiza kanjye kampejeje kuba umwana w'Imana ukamenya uko ugenda nk'umwana w'Imana ukavuga ngo muri Kristo hari ibyo ntakora bya bindi bimbuza amahoro ngendana gukiranuka ku mutima wanjye ntuncivu rubanze nkamenya ngo muri Kristo hari ibyo nasezeranijwe ntwara kwizera nk'ingabo kubakiye ku masezerano y'Imana icyo gihe rwose ugenda wemye ukajya umenya ngo amahoro ni guaranteed Pastor murakoze cyane reka twibutse abantu badukurikiye bakunzi bacu bahembura TV yuko turimo kuganira kuri topic ivuga ngo amahoro yo mu mutima turimo kurebera hamwe uburyo umuntu ashobora kubona amahoro yo mu mutima Ahanga hari rero turi kumwe n'umushumba wacu Antoine Rutayisire kugira ngo dufashe kumva neza amahoro mu mutima ni na gute umuntu ashobora kuyabona dukomeza tuganira mushumba wacu reka tukubaze ubundi ari giye wigeze ugera ubura amahoro mu mutima n'ubunda yabura buriya ikibuza amahoro nta nubwo bisaba ko ari kinini cyane iyo byutse mu gitondo ufite akazi kenshi urabyuka ukumva stress wagira ngo yari itumanaho ugasanga mu gitondo urabyutse kumvura jagara yo kumva ibintu ni byinshi ibyo ngivyo byoroha ngo kwicara ukabanza ukavuga ngo ke buriya David icyo ni ikindi kiduhesha amahoro ngiye kubabwira ndongo biriya ubwo nahereye ku binini ndinjira kudutoya yego David buriya yari umuhanga cyane yakundaga kuganira n'umutima we uzareza buri nyinshi aravuga ngo mutima wanjye niki gitumye wiheba mutima wanjye niki gitumye uhagarara muri gihe ngo wiringire uwiteka kubera iki kubera ko ugomba kwiga kuvugana n'umutima wawe niba ubyutse mu gitondo ugasanga ibintu birajagaraye ni byinshi uti noneho ndapfuye dufite inama saa yine kandi saa yine hari umuntu nahaye appointment kandi hari ibintu nashaka gutunganya byose banza utuze uvuge ngo mana undema ugashyiraho uyu munsi hari imirimo myiza witeguriye kera ngo nyigenderemo utondeke bya bintu byose buri kintu gihe umwanya ibisagutse byihorere urebe iby'ingenzi bidashobora kugukoraho niba ari akazi uvuge ngo kenda banza nkora akazi k'abandi nkarangiza niba ari kujya kwa muganga kukurwaye cyane nindangiza ngomba kamimo kujya kwa muganga niba ari umuntu ugomba gukemurira ikibazo ubitondeke ukurikije uko wumva bikuremerera nurangiza ukora ibyo ngibyo ibindi byihorere umunsi nurangira wicara ushima Imana ko bya bindi wabikoze kandi n'ibyo byose utarangije hari ni by the way hari n'igihe byuko ukumva ibintu byabaye byinshi ufite inama zagonganye ufite ibiki ugasenguka kwa Imana ngo mana dore ibintu bindi imbere ibinshi nyikiye ni byinshi bibirampangayitse mpagaritse umutima ruhura umutima wanjye kuko Yesu yaravuze ngo abarushye n'abaremereye umuze mu nsange ndabaruhura ahandi muri Petero bakavuga ngo muyikoreza amaganya yanyu yose kuko yita kuri mu iyo rero ibyo biteruka kubwira Imana uti Imana ibi bintu ndabivomone ari giye ugira gutyo kumva warwamagaye ngo ya nama yari risaye ne bayikuyeho utaho uwo muntu wari wahaye appointment bagongaye akagira ati ya appointment ndumva yangoye nagize akazi utaho wajya kubona ukabona ibintu byose biraclearinze kuko Imana yacu kwa kwizera dufite niko gutuma Imana iza mu buzima bwacu ikaduha amahoro ikadufasha gupanga ubuzima bwacu ko tubishoboye ariko kadukuriramo nibitari ngo mwagwa nubwo guhumuriza gabo reterwa ibi byihorere ntacyo bizagutwa kora ibi ngibi ubyihorere ntacyo bizagutwa
koko Imana yumva gusenga ese niki kigaragaza ko yumva gusenga kwacu buriya ro gusenga ikibazo nuko abantu bashaka ngo nibahe ibyeri ibyemezo ibimenyetso iyo ufite ibintu wasengeraga iziriko Imana izabikora kuko gusa ikibazo kibamo Imana igira ibisubizo bitatu kandi byose ntabwo ariko tubikunda iyi Imana ikubwiye ngo yego wasengeraga ikintu ukabona urangije gusenga umuntu akaguhamagara ati hari umuntu wakuntumyeho hari amafaranga yawe mfite hano hari umuntu wari gukuri mu mwenda wamara gusenga ukabona araguhamagaye ati amafaranga yawe nshaka kuyakuzanira ukavuga ati kabisa Imana nibwo uzumva abantu bakubwira ngo narasenze Imana iransubiza yego ariko nta na rimwe dusenga ngo Imana yikudusubiza ahubwo hari igihe usenga Imana ikagubwira ngo yaba wihanganye iki ngiki ntabwo ndi bugikemura uyu munsi icyo rero ntabwo tugikunda ko dushaka ngo niba nsenze cyo mare gusenga igisubizo cyageze aho ngaho icya gatatu rero noneho tutanga twanga cyane kuruta ibindi iyi kubwiye ngo ya ugasaba ikintu Imana ikagubwira ngo ya giye kwa muganga usengeye umuntu Imana ikagubwira ati wowe uri mu biki uyu muntu ndimo ndamuhamagara urambwira ngo urimo uramubuza kugenda ariko umuntu agaza tugasenga tugakotsora tukavuga no mu ndimi tukahanura wamara gutaka akagubwira ati wa muntu arapfuye ngewe nize kubyakira kubera iki buryo Imana ibigushubije ibikubwiye ngo ya ibyo wasabye simbiguha kuko uyu muntu igihe cye cyo kugenda cyageze ariko kenshi kubera ko twe twibwira yuko ari twe dutegeka Imana ntabwo tujya twakira oya nk'igisubizo nta nubwo tujya twakira tegereza nk'igisubizo twebwe dukunda yego gusa ibyo rero nibyo bituma abantu benshi bakubwira ngo narasenze Imana ntiyansubiza no warasenze Imana iragusubiza ahubwo ntiwakunze ibyo yagushubije murakoze cyane nizihe nama mwumva ziri mu mutima wanyu mwagira abantu bashobora kuba bafite ibibazo birimo kubabuza amahoro yo mu mitima cyane cyane bishobora kuganisha no kuba bakuyambura ubuzima rero nkwaye igisubizo na nkwaye igisubizo kiri ibyo bita simplicity igisubizo cyo kigifitirano kubera yuko ntabwo abantu biyahurira impamvu zimwe hari abantu baba bafite indwara izo bita depression hari n'abandi bafite n'amadayimoni ababwira ko kwiyahura ariwo muti akaza kwimanika iyo ni kategori imwe hari aba bafite ibibazo bibarenze abo ngabo bafite depression baniyahura nta n'ikibazo bafite niho ujya uzumva abantu bavuga ngo ariko se ngo nk'akanaka ngo yiyahuye bitewe n'iki yajyaga arwara depression ariko ntimubimenye mbese ku depression ni ibintu byo gucika intege ukumva nta kabura ibyiringiro kumva amajwi akubwira ko kwiyahura ari cyo gisubizo iyo ndwara ibaho mu ndwara zo mu mutwe nayo iyo depression ashobora kuba ari n'umuntu rwose ufite ibyangombwa byose akiyahura iyo ni kategori mu kategori yindi ni abantu bafite ibibazo bibarenze ugasanga afite imyenda ya banki baramubwira ati banki zaguteza agatekereza ukuntu aho yambaye inkindi agiye kwambara ibicocero akiyahura kubera ko ikibazo cyamurushije imbaraga hari n'abandi bakubitwa n'ikibazo kimwe yari umuhungu afite umukobwa buzuraga umukobwa amukubita karite ruje agahita yiyahura izo kategori zose ukuye miliya ya mbere y'uburwayi ubundi kwiyahura ni ugucika intege vuba kuko niba uri umuntu ukaba ari warubatse izina ukagira amazu banki kayateza ni urugero byoroshye nko kuvuga ngo ke za mbaraga nakoresheje nubaka ari amazu ziracyahari hari hantu zaba urimo uvuga ngo wa mwanzi wanjye ntugivuge hejuru ngo kuko niyo nagwa nzabyuka iyo washyize mu mutwe wacyo kintu cya resilience cyo kumva yuko ibibazo uzahura nabyo byose uzabyuka icyo gihabwo biguherana ariko abantu benshi iyo bageze mu bibazo bacika intege bamwe satana akabwira ati mwiyahure bakiyahura uburyo bwo kubinesha ni ukugaruka kuri cya kindi nakubwiye gutwara kwizera nk'ingabo burya kwizera kwacu hari ahantu Paul yabivuze neza aravuga ngo twebwe ngo ntabwo twishima iyo ibintu bimeze neza gusa ngo twishima no mu makuba yacu ngo kuko ngo amakuba adutera kunesha ibigeragezo ngo kuko kunesha ibigeragezo bikagudutera ibyiringiro ngo kandi ibyo byiringiro ngo ntibidukoze isoni rero bikubwira ngo kumenya kugira resilience ukavuga ngo ibyo ari byose hari kimwenzi n'iyi si yose yampinduka ni nabyo buri haba kuki yanditse haravuga ngo naho ba
intama zashira mu bikumba bagahingira ubusimyerayo ngo nta kizambuza kwiratu iteka imana nyungu nizo mbaraga zanje izo mbaraga z'agakisakanye bikubwira ngo ni isi yose yakwihinduriza igihe cyose uzaba ugihumeka ntuziyahure kuko ya mana yakurinze ukarokoka akaga kabaye ibizakurenza ikanakubeshaho ariko abantu benshi ukuyemo abantu wenda bafite izo depression kuko no mu barokore babamo surwaye waramutse uzi imana yawe niyo hazi ikibazo kingana gite gishobora kuza nk'ibya Yobu buriya urugero rwiza ni Yobu Yobu yaraje po abana barapfuye inka barazinyaze ingamiya barazinyaze intama ziragiye umunsi ukurikiyeho n'ubuzima bwe nabwo baba mukubisibi igisebe kuva ku mutwe kugeza ku birenge mugara ngo yatumva ihebe tuko imana nurangiza wipfire muyandi magambo ni nkako yambwiye ati tuko imana nurangiza wiyahurupfi nta byiringiro bisigaye arambwira tuvuze nk'umugore w'umupfapfa ati jewe ni imana yanyica nzapfa nkiyiringira kandi hari ikintu kimwe nzi ati niyo napfa nzayibonesha amaso ati nzi ko umucunguzi wanjye ari kandi igihe nzava muri uyu mubiri nzamubonesha amaso nzamubona sayundi n'ayanjye umuntu we ufite bene ibyo byiringiro anesha ibibazo byose rero imana ntabwo ariyo gye nsenga imana y'urukundo imana yancunguye ngo irimo irampekenyera amenyoya ntabwo ari iriya si imana yacu rero iki nyike kikubwira iki kikubwira ngo hari umuntu utazagira ibyiringiro mu mana kuko ntiyigeze atekereza ku imana imukunda kandi kumwitayeho uwo ngo nabaziheba nagera mu bibazo nubwo yasengaga ariko yasengaga atazi imana y'urukundo atazi imana imwitayeho atazi imana imuhangayikira reka hari umwanditsi w'umuhanga witwa Aimé Sisson yanditse igitabo akita Inner Peace in the Busy Daily Life hari inama rero yanditse mu kindi gitabo nanone yise Peace of Mind in a Stressful World hari namenye agira abantu zishobora kubafasha kugira ngo babone amahoro yo mu mutima inama ya mbere mu nama 12 ariko ndavugamo enye cyangwa eshanu ndagira ngo muratubwire uko muzumva bigendanye n'icyo biri bivugaho bavuga ngo ntimukagire don't hold grudges ntimukabike inzika inzika yego niki mu bivugaho ibyo kugira ngo uyavuga n'izindi kugira ngo ya kabiri avuga ngo don't be jealous of other people. Ntukagira amashyari. Yego, ya gatatu akavuga ngo accept what cannot be changed. Yego, yangana ibyo udashobora guhindura. Yego, naho ya kane ngo learn to be more tolerant and patient with people. Wige kwihanganira abantu. Naho ya nyuma ngo stay away from stressful people as much as you can. Bose byo. Na bibiri ariko ni kuvuga. Buriya ushaka kugira amahoro y'umutima. Ibyo ngibyo byavuga ngo don't hold grudges. Ntukagira amashyari. Ngo don't be jealous. Ntukagendana ama ntukabika inzika ntukagendana amashyari. Be patient and tolerant. Nibyo nakubwiraga buriya. Ushaka kugira amahoro. Na nizeraga ko ariho tuza kurangiriza. Iyo nyangunda kubibwira abantu ni uzije kudatoragura amasashe. Gutoragura amasashe. Hari abantu baba specialist wo gukwirakwiza amasashe. Ugasanga iyo muganira iteka ryose barimo kunyanyagiza amasashe. Uzi Jeremy, burya rero nuko utamuze. Wabonye umuvugana, amera gutya. Wamurangiza ati atuzi na Yohani, ati burya nawe akajya kurangiza ufite ipaki y'amasashe yakurengeye. Wari wicarana n'umuntu utagira ibyiringiro. Ahubwo yaturu Rwanda. Ati nta mahoro ushobora kuruboneramo, nta byiza bihaba. Nta buyobozi buhari nta gikwa wese abo bose ngo ya ngo biriye ngo nabantu gusa ngo bene abo bantu mu bantu bashobora kukubuza amahoro bakakubibamo imbuto mbi ibyo avuga ngo ntukicarane n'abantu na bibiliya ni kwivuga bibiliya zaburi ya mbere iravuga ngo hahirwa umuntu utajya mu nama y'ababi ntahagararane n'abanyabyaha nta rwa ntiyicarane n'abakobanya ngo amategeko y'Uwiteka niyo yibwira niyo yishimira kumanywa na nijoro ngungu wazamera nk'igiti cyatewe ku mugezi ibibabi byacyo ntibyuma kera imbuto zacyo mu gihe cyacyo ngo kandi icyazakora cyose kizamubera cyiza irinde hari kategori z'abantu ugomba kwirinda ariko noneho mu mibanire yawe n'abandi uzarebe hari mu magaratsi ibice bitanu kuva ku murongo wa 19 baravuga ngo dore imirimo ya kamere ngiye iragaragara
ni ishyari ni nzangano kwirema ibice sibyo avugaho ngaho se ari gere abantu bigira abahanga tukagura nibitabo byawo ahubwo nabi nyi umuvuga bibiliya yabatanze kera ni koko Paul arangiza iyo liste y'ibintu biri negative harimo gusinda harimo ibiganiro bibi harimo gusambana harimo ibiteye isoni n'ibyo byose yarangiza akavuga ngo ndababwira nkuko nababwiye kuva kera yuko bakora ibisa bityo batazaragwa ubwami bw'Imana kandi ubwami bw'Imana butangirira hano ni bwa bundi butanga amahoro so ntibazaburagwa none bakavuga ngo ariko ngo imbuto z'umwuka ni urukundo na amahoro ni ibyishimo no kwihangana ni ingeso nziza no kugira neza no kugwa neza no kwirinda no gukiranuka urumva ngo ibyo ngivyo nta mategeko abihana urumva ubu nguwo yakoze ubushakashatsi bwe areba abantu b'abanyamahoro nkabwira nibyo Imana yabigutanze kera yabyandikishije na sogokuru wawe taravuga niko bimeze tugana ku musozo ndagira ngo nubwo twari twabivuzeho wenda ni nko kubishimangira mubwira abantu badukurikiye ni hehe umuntu ashobora kubona amahoro yo mu mutima muri Yesu ni hehe ni ryari oya reka nteranye ibyo twavuze byose ngize kuri icyo twarangirije icya mbere amahoro yo mu mutima uzayabona wavuye mu byaha ibyo nta mpaka wabijyaho ibyaha nibyo bisenye ngo ibyaha nibyo bisenya ubuzima ibyaha nibyo bikenesha abantu ushaka amahoro ave mu byaha ngo ni Imana yavuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha niko Imana ivuga wayabona ute akira Kristo w'umwami w'ubugingo bwawe ujye umwikoreza imitwaro yoyo yawe yose kuko yita kuri wowe kandi nawe yarabivuze ngo abarushye n'abaremerewe mu nsange ndabaruhura ariko icyanyuma wayabona he noneho muri ibi bihe rero usubire muri bya bindi twigeze kuganira Paulo yandikiye abanyeroma arabwira ngo buriya ngo ntimwishushanye n'abiki gihe ahubwo muwe muhindutse rwose mu mitekerereze yanyu bivuga ngo muri kino gihe ahandi mu migani baravuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa kuko iby'ubugingo byose aho ariho biva ahandi mu gice cya 23 cyawo murongo wa 7 akavuga ngo uburyo uko umuntu atekereza mu mutima we niko ari irinda ibitekerezo biguhangayika tonde ku buzima bwawe ibiguhangayika byose ubyegurira Imana amahoro rwose guaranteed niyo mpamvu rero nshaka ko ha secret imwe yoroshye cyane yego ubundi baragwira ngo nushaka kugira amahoro y'umutima rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa ujye ubona muri kino gihe iyo ugiye muri za offices zimwe na zimwe hari ahantu ujya bakakubwira ngo ca hariya muri detector metallic detector niko bimeze ugacamo abana ati ibintu bijegera byose bivane mu bishyire hariya basanga harimo ibintu bityaye by'ibyuma bagira ati ibi ngibi ntubijyana birasigara hano cyane cyane nk'ibyiye kujya mu ndege uri hano n'umutima wawe ujye udetecting ibigiye kwinjiramo byose uvuge ngo ya ngiye nshinzwe kumonitoringa umutima wanjye rinda umutima wawe kuruta ibindi byo nkundi translation imwe y'icyongereza ngo stand porter to your heart ngo hagarara nk'umwenteresek cyangwa umukeke cyangwa umutopsek cyangwa umuki ku mutima wawe uhagarareho ibijegera byose ubwire ngo ya ibi by'ibitekerezo bibi by'amaganya ibi by'inzangano ibi by'amashyari ibi by'ubuhehesi by'ubusambanyi ntabwo byinjira enteridi urinda umutima wawe nurangiza umonitoring ibi wugendamo cyo nicyo bita internal monologue buriya buri muntu wese nyanzeza abantu nkabwira buriya buri muntu wese ni umusazi ndetse ko tutasaze kimwe umusazi ashobora guhagarara hano ku muhanda hari hagaca umuguru ubyibushye cyane atiriwe kire kiguru ko kingana tireba biriya biguru byo ariko uwo ni umusazi twamufashe dutyo kuko ibyo atekereza ahita abiverbaliza ariko nawe nubwo uri muzima uba wabitekereje kiriwe kire kiguru ko kingana koko nubwo wenda ubutabivuze wewe ntiwabivuze ariko wabitekereje mu yandi magambo uri umusazi uretse ko uri yafite ni umusazi kuri nivo ya 90 aho uri umusazi wenda kuri nivo ya 2 uri rero internal monologue nshobora kureba umugore ubyibushye natangira guca imanza nkabwira umutima wanjye ngo ya Imana yarambwiye ngo uriya muntu niyo yamuremye ntunamuzi izo manza zawe zikurimo you monitor ukicara situation zatangira kuba nyinshi ukumva urahagaze amaraso atangiye kuyaga ugatekinga intambwe ugatuza ugahumeka neza
ukahasenga Imana ukavuga ngo mutima wanje niki gitumye uhagarara muri gewe iteka ryose iga ku monitoring umutima wawe wige ko organize ubuzima bwawe ku buryo ibintu byakajaga byose bikuroma amahora azaza ariko kuruta ibindi byose wibuke ku Imana ari ifite ijambo mwumva mwabwira abantu badukurikiye birashoboka ko wabadukurikiye ahangayitse cyangwa se yabuzira amahoro buriya dufite amagambo menshi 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 ariko nkunda za buriya 23 uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena andyamisha mu kibaya cyanye cy'ubwatsi butoshye anshora ku mazi adatemba niyo naca mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya kuko inkoni yawe n'inshyimbo yawe izampumuriza ngo kandi ineza yawe za nyuma y'imisi nange nzigumira muri presence y'Imana cyo aho niho hantu tubonera amahoro ushaka harimo n'izindi zaburi nyinshi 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 harimo nandi magambo no mu bindi bice byo muri Bibiliya ariko yewe iyo niyo nkunda cyane kuko nkunda kuyisubiramo mu magambo yanjye atari nibyo kandi yewe nkunda gutekereza ko aho ngenda hose yuko Yesu ndeba kugenda iteka nkicara niyo nicaye ndi genyine kintu cy'ambere iyo nkangutse mu ijoro kintu cy'ambere mbanza gutekereza nuko Yesu turi kumwe kabanza nkanamuganiriza niyo mbyutse mu gitondo niyo ngenda ntwaye imodoka ni nandi hose donc iyo practice of the presence of God mbese kumva Imana iteka ryo turi kumwe yirukana ibindi byose akaba ari isigarana ubuzima bwanjye ijambo ryanjye ryihumure rero ntabwo ari ijambo rimwe n'umuntu ni Yesu murakoze cyane tugeze ku musozo hari ikindi kintu mwumva kiri ku mutima mwa mutavuze cyangwa icyo mwifuza gushimangira cy'abakiri bari ku mutima oya ndangije neza iyo ndangije mvuze Yesu ugomba narangije tureka tubashimire ku gihe muduhaye ku mwanya muduhaye utari muto mu kazi kenshi mba mufite Imana ibahe umugisha naka nikoreka ahubwo dusenge kuko turagushimye mwa Mana yacu muri nosi y'imihangayiko muri nosi y'imiruho muri nosi y'ibibazo muri nosi y'imiruho myinshi turasenga ngo buri muntu wese wumvise iki kiganiro umufashe akura amaso ku bibazo bye ahubwo gutumbire kuko niyi miraba yaba myinshi mugaragu wa Petero yigeze kukubwira ati mwami Yesu niba ari wowe waruje ugenda hejuru y'imiraba niba ari wowe mbwira nange ngende hejuru y'imiraba ngo yayigenzeho ariko akuye amaso kuri wowe atumbiriye imiraba atangira kurohama hari benshi barimo kurohama muri iki gihe bararuhama mu ngo mbi bararuhama mu mibereho mibi bararuhama mu biyobyabwenge bari mu nzoga bari mu busambanyi bararuhama mana ramburi ikiganza cyawe nk'uko wabigiriye Petero uzahure benshi barimo kugutakira ariko wibuke n'abariya batanakuzi nabo bakomange kugira ngo bibuke bamenye aho babonera amahoro ko ari muri wowe Kristo n'agakiza batuzanira iduhera ubuntu no mu mbaraga z'umwuka wawe wera ureke ijambo ryawe rigira umumaro reka ijambo ryawe rihembura abantu ni mu izina ryawe dusabye umwami wacu Yesu Kristo amen reka tubashimire bakunzi bacu aho muherere mu mpande zitandukanye z'igihugu cyacu haba mu Rwanda ndetse no hanze yuko mwabanye natwe Imana ibahe umugisha kandi mbashishikariza kujya mukurikira inyigisho za Pastor Antoine Rutayisire kuri YouTube channel Yari Remera mwakwandika Yari Remera niho mwajya mubona izo nyigisho zindi Imana ibahe umugisha naho ubutaha.